Ndagusuhuje mukunzi wacu ari nako naguha ikaze. Iyi ni KN Radio ishakira urukumbi ry'amakuru yizewe mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Ni mu karere ka Gatsibo aho ngiye kumvikana amahano mabi cyane gusa abagiye batandukanye bongera gushimira inzego z'umutekano nyuma yaho zifashe abantu bari bamaze gukora amarorerwa ku kigo cy'ishuri cyo muri ako karere. Mbese ayo marorerwa yabereye ku kigo cy'ishuri cyo muri ako karere ka Gatsibo. Mbese kubera iki abagiye batandukanye bongeye gushimira inzego z'umutekano? Mbese abo bafashwe bari bande? Kuri ubu inzego z'ibanze zaba zatangaje iki? Ibi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye nibyo bikubiye mu makuru twaguteguriye uyu munsi. Icyakora icyo tugusaba no ko wadutera inkunga uyu munsi maze ukareba munsi y'amakuru yacu urabona ijambo subscribe cyangwa se abone, ubu tukandaho n'akazugira kaza nako nugasige nako tugakandaho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uwa mbere mu kubona amakuru meza ya KN Radio tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Reka twitse gatoya ubundi tuze tubavira imuzi n'imuzingo ibijyaya amarorerwa yongeye kumvikana mu karere ka Gatsibo ku kigo cy'ishuri cyo muri aka karere. Reka nongere mbaye ikaze bakunzi ba KN Radio aho tubagezaho amakuru aba arimo aragenda avugirwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Si rimwe si kabiri inzego z'ibanze zihora ziburira abantu kureka ibyaha kuko iyo ukoze icyaha uragihanirwa. Kuri ubu inzego z'umutekano zo muri kano karere ka Gatsibo harimo gushimirwa n'abantu bose batandukanye nyuma yo gufata abari bamaze iminsi bakora amarorerwa ku kigo cy'amashuri cya Epirumuri. Abagiye batandukanye bongera gushimira inzego z'umutekano zo muri kano karere. Ibi byabereye mu karere ka Gatsibo, umurenge wa Muhura, ku ishuri ribanza rya Epirumuri. Haravugwa inkuru y'ubujura bw'ibiryo by'abanyeshuri byibwe, abakekwaho kugira uruhare muri ubu bujura babiri muri bo bakaba bamaze gutabwa muri yombi. Abatawe muri yombi ni uwitwa Mabuka Abduri wari umuzamu akaba n'umutetsi kuri iki kigo, hamwe na mugenzi we witwa Maniragaba Samuel watekeraga abanyeshuri. Amakuru atugeraho avuga ko mu ijoro ryo ku cyumweru tariki 22 Nzeri 2024 abajura bishe ingufuri y'ahantu habikwaga ibiribwa by'abanyeshuri kuri Epirumuri. Hakibwa umunzani usanzwe wifashishwa bapima ibyo bateka by'abanyeshuri birimo ibishyimbo ibiro 233 ndetse n'amavuta yo guteka litiro 32. Aya makuru akaba yaramenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 23 Nzeri 2024 ubwo bari bagiye mu bubiko gufata ibyo batekera abanyeshuri. Ubuyobozi bw'ikigo bukimara kumenya ko bwibwe bwahise bumenyesha inzego z'umutekano zihita zitabara. Maboha ukora ubuzamu yahise atabwa muri yombi ku wa 23 Nzeri 2024. Bukeye bwaho ku wa 24 Nzeri 2024 uwitwa Maniragaba nawe atabwa muri yombi. Kuri ubu bakaba barimo gukorwaho iperereza. Umuyobozi wa Epirumuri Ishimwe Emmanuel yabwiye itangazamakuru ko bibwe, akavuga ko babimenye ku wa mbere, aho avuga ko bibwe umunzani, ibishyimbo n'amavuta. Akavuga ko nta bindi byibwe muri icyo kigo asanzwe ayobora. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhura ni Nayigizene Gilbert nawe yaje yemerera itangazamakuru avuga ko aya makuru ahamiriza itangazamakuru ko ubu bujura bwabaye muri iki kigo cya Epirumuri. Avuga ko hibwa amavuta n'ibishyimbo nta bindi byigeze byibwa. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Muhura
Nayigizene Gilbert ubwo yakomezaga aganira n'itangazamakuru kandi yasabye abayobozi b'ibigo by'amashuri gukaza umutekano cyane cyane abazamu bakareba niba bahari bari mu kazi kabo nk'ibisanzwe, bakirinda guhuza inshingano z'umuzamu agakora ako kazi gusa kuko ntabwo yavanga imirimo. Avuga ko ari nayo mpamvu mu bakekwa harimo uwo muzamu iyo mirimo yombi guteka n'ubuzamu byose akabifatanya. Ibi bibereye mu karere ka Gatsibo si honyine kuko hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda hagenda havugwa ubujura bukorerwa ibigo by'amashuri, aho usanga hibwa za mudasobwa, ibiribwa by'abanyeshuri. Kuri ubu ubugezweho muri iyi minsi ni ubujura bw'ibitabo, kenshi usanga bubera mu mashuri y'ibigo bya leta. Iyi ni KN Radio, ishakira rukumbi ry'amakuru yizewe mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Iyi ni inkuru y'abantu batawe muri yombi bakekwaho kwiba ibiryo by'abanyeshuri bo mu karere ka Gatsibo. Iyi nkuru ikimara kumenyekana, abagiye batandukanye bongeye gushimira inzego z'umutekano zataye muri yombi abo bagaragayeho ubwo bujura kuko ibyo bakoraga bitari bikwiye. Gusa nanone abagiye batandukanye kandi bongeraho ko n'abandi bafite iyo mico mibi yo kwiba bayihagarika kuko niyo hataba ari ibigo by'amashuri gusa, kuko ubujura no mu ngo bukomeje gukaza umurego. Ibi rero nibyo baheraho bavuga ko inzego z'umutekano zakomeza kugenzura aba bakora ubwo bujura bugiye butandukanye. Ni kenshi cyane hagiye humvikana inkuru z'abantu bagenda biba, gusa abaturage bakumvikana bavuga ko iyo bafashwe bagafungwa bahita barekurwa batamazemo n'iminsi cyangwa batamazemo kabiri, kandi iyo bagarutse bakomeza ubwo bujura bagasaba inzego z'umutekano ko zajya zibahana zihanukiriye. Ndagushimiye we twabanye mu makuru yacu uyu munsi. Icyakora icyo tugusaba ni uko wadutera inkunga uyu munsi maze ukareba munsi y'amakuru yacu urabona ijambo subscribe cyangwa se abone, utukandaho n'akazugira kaza nako ntugasigiye nako tugakandaho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uba uwa mbere mu kubona amakuru meza ya KN Radio tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Si ibyo gusa kandi ugomba no kujya hatangirwa ibitekerezo, ukaduha igitekerezo cyawe, haba ari igishima ibyo dukora ndetse n'ikitugira inama ibyo twazahinduramo mu makuru yacu tugenda tubagezaho hano kuri KN Radio. Mu gihe umaze kumva iyi nkuru yisangiza abandi kugira ngo nabo bumve aho ibyiza biri ko nta handi ari hano kuri KN Radio. Icyo gihe natwe uzaba udufashije kugira ngo abandi nabo bumve ibyo dukora. Mukomeze mugire ibihe byiza kandi Imana yo mu ijuru ijye ikomeza ibane namwe umunsi ku wundi.